بسم الله الرحمن الرحيم kuyizina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi Alif Lam Mim Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil hakim izo ni aya z'igitabo cyuje ubushishozi hudan wa rahmatan lil muhsinin n'ubuyoboke n'impuhwe kubagira neza alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun babandi bahozaho sala bakanatanga zaka kandi bakemera badashidikanya imperuka ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun abo bari ku buyobozi bwa nyagasani wabo abo nibo bazakiranuka wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin mu bantu harugura bidafite akamaro mu magambo kugira ngo ayobye ku nzira ya Allah nta bumenyi akanabigirira unyego abo bafite ibihano bisuzuguza wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'an fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim iyo asomewe amagambo yacu atera umugongo yikuza nkaho atayumvise nkaho mu matwi ye harimo ibihato muhe inkuru nziza y'ibihano bibabaza innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im mu byukuri abemeye bakanakora ibitunganye bafite janna zujinema خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم bazabamo ubuziraherezo n'isezerano rya Allah mukuri kandi niwe nyiricyubahiro ushishoza خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم yaremye ibirere nta nkingi mubona ashimangira mu isi imisozi kugira ngo itabahungabanya akwizamo buri nyamaswa twamanuye amazi mu kirere tumezamo muri buri bwoko bwiza hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi balizzalimuna fi dalalin mubin ibi ni biremwa bya Allah ngaho nimunyereke ibyo ibitariwe byaremye ahubwo abahuguza bari mu buyobe bugaragara walaqad atayna luqmana alhikmata an ishkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid rwose twahaye rukumani ubushishozi ngo shimira Allah nushimiye mu byukuri aba ashimiye kubwe nuhakanye rwose Allah ni umukungu ushimwa cyane wa idh qala luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim zirikana ubwo rukumani yabwiraga umwana we amugira inama ati mwana wanjye ntukabangikanye Allah mu byukuri kubangikanya ni uguhuguza guhambaye wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير twategetse umuntu kugirira neza ababyeyi be nyina yamutwitanye intege nke asanganywe intege nke no kumucutsa mu myaka ibiri nshimira unashimire ababyeyi bawe iwanjye niho garukiro wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun Niba guhatira kumbangikanya nibyo udafitiye ubumenyi ntuzabumvire ariko uzabane nabo ku isi ku neza ukurikire inzira y'uwanyicujijeho maze iwanjye niho garukiro ryanyu ntazababwira ibyo mwakoraga Ya bunayya innaha intaku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawat fatakun fi sakhratin aw fi samawat aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir Yewe mwana wanje mu byukuri nubwo uburemere bw'impeke ya Khardari yabiri mu rutare cyangwa mu birere cyangwa ikuzimu Allah azayizana mu byukuri Allah nugenza buhoro umumenyi w'ibyihishe ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur yewe mwana wanje hozaho sala utegeke gukora ibyiza ubuzi bibi unihanganire ibikubayeho rwose ibyo biri mu bikomeye mu mategeko wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ ntuzahindurire abantu itama ryawe wiyemera ntukagende ku isi wimaringa mu byukuri Allah ntakunda uwimaringa yiyemera وَقَصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ Ujye uringaniza mu kugenda kwawe unagabanye ijwi ryawe mu byukuri ijwi rirusha ayandi bubi ni ijwi ry'indogobe Alam taraw anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ese nimubona ko Allah yaborohereje ibiri mu birere n'ibiri mwisi akabasenderezaho inemaze izigaragara n'izihishe mu bantu hari abajya impaka kuri Allah nta bumenyi cyangwa ubuyoboke cyangwa igitabo kimurika وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ Iyo babwiwe bati nimukurikire ibyo Allah yamanuye baravuga bati ahubwo turakurikira ibyo twasanzeho abakurambere bacu Ese nubwo shaytani yaba abahamagarira ibihano bya Sayiri waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatu al umur uweguriye uburanga bwe Allah ari numugira neza rwose abafashe ku mugozi woshye ukomeye kandi kwa Allah niho hari iherezo ry'ibintu waman kafara fala yahzunka kufruhu
إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور Nuwahakanye ntuzaterwe agahinda no guhakana kwe iwacu niho garukiro ryabo tukazababwira ibyo bakoze mu byukuri Allah ni umumenye cyane w'ibiri mu bituza numatti'uhum qalilan thumma nadtarruhum ila 'adhabin ghalidh turabashimisha gake maze tuzabashikanuze tubajyana mu bihano bikomeye wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun niyu babajije uti ninde waremye ibirere n'isi baravuga bati ni Allah vuguti ishimwe n'ikuzo byuzuye n'ibya Allah ahubwa benshi muri bo nta bumenyi bafite lillahi ma fis samawati wal ardi inna allaha huwal ghaniyyul hamid ibyo mu birere n'isi n'ibya Allah mu byukuri Allah niwe mukungu ushimwa cyane ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم نيو إبتي بدي مغيسي بجوسي بجابا مكرامو نينيانجا زيكونغاني رغوانيزي نينيانجا نغي bikandikishwa amagambo ya Allah amagambo ya Allah ntiyashira mu byukuri Allah ni nyiri cyubahiro ushishoza ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahidah inna allaha samii'un basir ukuremwa kwanyu no kuzurwa kwanyu byoroshye nko kubikorera umuntu umwe mu byukuri Allah nuwumva cyane ubona cyane alam tara anna allaha yulidu al-layla fin-nahari wa yulidu an-nahara fil-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna allaha bima ta'maluna khabir ese ntubona ko Allah yinjiza ijoro mu manywa akinjiza amanywa mu ijoro akoroshya izuba n'ukwezi byose bigendera kugenda rengwa no kuba Allah ari umumenyi w'ibyihishe mu byo mukora Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'un min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir ibyo nuko Allah ari we kuri no kuba ibyo basaba bitari we ari ibinyoma no kuba Allah ari we w'ikirenga umukuru alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur ese ntubona ko amato agenda mu nyanja kubw'inema za Allah kugira ngo abereke ibimenyetso bye mu byukuri muri ibyo hari ibimenyetso kuri uburu wihangana cyane ushimira cyane wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisin lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور Iyo muhengeri ubatwikiriye nk'igicucu basaba Allah bamweguriye idini yabarokorera imusozi hakabamo abashimira bidahagije kandi ntawuhakana amagambo yacu uretse buri muhemu umuhakanye cyane يا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما
واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور yemwe bantu mugandukire nyagasani wanyu munatinye umunsi umubyeyi atazagira icyo amarira umwana we cyangwa umwana we kugira icyo yamarira umubyeyi we rwose isezerano rya Allah nukuri ubuzima bw'isi ntibubashuke umushukanyi ntabashuke abakura ku nzira ya Allah إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت Inna Allah alimun khabir Mu byukuri Allah afite ubumenyi bw'imperuka amanura imvura azibiri muri nyababyeyi umuntu ntamenya icyo azakora ejo kandi umuntu ntamenya igihugu azapfiramo Mu byukuri Allah ni umumenyi cyane umumenyi w'ibyihishe